Breakfast with the Stars. Yeah. Breakfast with the Stars. Kiss. Kiss. Kiss FM. Kiss. Uh-huh. We are right here. Again and again and again and again. Good morning, Kigali. This is 102.3 Kiss FM and 102.5 Kigali's number one hit music station. Tugiye kwakira ababyinnyi ba mbere. Bambelino. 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 Hano mu Rwanda. Umuziki maze gutera imbere cyane. Industry y'umuziki maze gutera imbere, imaze guteza imbere abantu benshi, abahanzi, abaproducer, aba videographers, aba video vixens, benshi, aba promoters, ama radio nago tukigira irungu, nago tukicuranga indirimbo imwe umwe mu mezi atandatu, tukaje tufite ibintu byinshi byo gucuranga, hanyuma rero muri bamwe umuziki wateje imbere harimo nababyinnyi, ababyinnyi kera twari tuzi nyine guhamiriza n'ibiki byose, ikigisha kamba ibiki nyuma azama groupe yabyinaga kera nago mbyibuka neza nago nari mutukuntu ariko ndibuka kuri Mezzo de Jeune ari ge Orvis yigeze guhangana na ni Jack B ni Bobo sinzi harabitwaga Bad Boys cyo gihe uwitwa Jack B yarabyinaga Jack B yarabyinaga yego yahanganye na Orvis kuri Mezzo de Jeune yaba ndaba type bitwaga baganza umuntu marushanwa yabaga uyitwa za Sprite muri basketball ndetse na bajyama bitwaga ba Martial bose hanyuma rero the new generation T.G. Brown aka mukuru wande mukuru wabo andi what's up amakurus fresh kabisa umeze neza ariko ngo muza mu mapa cyane ngo ntibavuga kugenda kumubyini bavuga gutera pa bites ni fresh je nashaka kumenya nko mu gitondo iyo byutse je iyo mbyutse mu gitondo hari igihe nkora vocal warm up nkashyushyijwe ari wenda mbivuze ko bitari ariko ibyo ngibyo ni ukuri niga wowe iyo ubyutse ntabwo uhita ukora nka pa gatoya ngo wumve niba umuntu ugikora njyewe mu biro wanjye uhora uri muri mudu cyane witoza ute se uri wenyine ngira ngo jyewe akenshi nyine nitoza iyo mfite nyine projet ndi gukoraho cyangwa akenshi ubundi nicara ndi kwidokumenta ndeba abandi babyinnyi bo hanze bakora iki bagezehe ama move ari gukora nayahe ni muhe mubyinnyi ku isi wowe wemera nta mubyinnyi nge ninge ni muntu nemera ku isi this guys mwaje mutanga credit nk'iyo byose mu gitondo ntanga groupe yo yahantu cyangwa se wena nk'umuntu nkanga urebuka ngo ati cyakoze rani tara singoma ko kubakurusha ariko ukavuga uti uri umuntu kabisa niyo yaba ndusha nyine mba umuntu abagomba kwiyemera ubwe ku giti cyo ariko like umubyinnyi ngiye mbona nyine ngiye ujya unkomana umubyinnyi bita Pokoli no muri Nigeria so nyine nawe ewana n'umutigisi niwe Titi Brown wo muri Nigeria ese kubyina ngiye yabinca kuko nk'ubu ngubu nkanjye niyo ngiye gushaka ibintu byo kubyina njya kureba wowe ibyo wabyinnye niba ari indirimbo nshyashya ihari niba ari isiba iki ndebe ibyo wabyinnye nibyo nanjye nkurikiza wowe ibyo ubyina ubikura he nyine ibyo nakubwiye ni ukuvuga ngo nk'uko andi yarambajije ngiye iyo mfite projet nshyashya bagomba kwicara batekereza ntabwo nirebaho cyane reba ahubwo ni gute nakora danse nk'uko wari uvuze na Rusina azabona kumva yayisubiramo andi azabona kumva yayisubiramo kubera ko muri kino gihe mwarabibonye ko abantu ntabwo tugishaka ibintu bitunaniza cyane mu mutwe hariya nk'aka video nigeze kubona bigeze gufatanya ubundi umubyinnyi yihwanyaguye ngo bakahita bakwereka ngo umubyinnyi ubyina gutya afite views 1,000,000 ukabona umuntu wakoze utuntu tworoshye nyine everyone yasubiramo afite amamiliyoni nyine tusoma kuvuga rero nanjye ugiye gucreating a dance ndeba dance umuntu uwo ari wese azabyina n'umuturage wo hasi wabonye nko ku munsi w'abagore muri stade abagore bari gukora bana ugasanga aho usubira dance ya bana niwe wayiza icyo gihe ntabwo nari mpari ariko n'abana n'abahungu banjye hari bana hari za jugumira ni ukuvuga rero
nicyo kintu gisigaye kigezweho nuko ngo Davido ejo wundi na ndigeze kubona interview iwe abari kumubaza ese ni iki kishye nyuma yo kuba unavailable irandirimbo ye yarabaye successful avuga ko ikintu kishye nyuma di dance yego kuko arakubwira we hari umuntu wo muri nko muri America y'amajyepfo umva nyine ngo bari kuvuga ibiki ariko yahagera hano agakora amana hene aravuga rero ni aravuga ngo aba danse muri kino gihe sibyo ko ibintu yavuze nibyo danse ni ikintu gisigaye gifasha indirimbo ku booming right niyo mpamvu ari ama challenge ya TikTok cyane niyo mpamvu na Chris Brown isoko ryo muri Afurika yari ifite kuko asigaye akora ama dance nyine yoroshye abantu bakayasubiramo indirimbo ze ugasanga nino ndirimbo ngo hini energy yara trendinze byatari kuri TikTok kubera iki nayo kubera dance so na hantu hose Diamond izino za komasa va danse nyine ugasanga indirimbo yose nayo tuzi ariko karakake ko kubyina isi yose irimo irakabyina so nokuvuga rero n'impamvu ababyinnyi muri kino gihe bubahe ukabisa kuko turi gufasha natwe indirimbo kuba promoted tuvuge nimba ubujugumira nk'ubu ngiye jugumira kuri account yanjye challenge nayikoreye ifite miliyoni nibo imaze kurebwa n'abantu miliyoni nibo 200 kuri TikTok miliyoni nibo 200 yego amazing nokuvuga ngo imaze gusubirwamo n'abantu 100,000 na 10 birenga kuri TikTok sound icyo bita sound so nokuvuga rero kandi ibyo 100,000 aga bari mu Rwanda gusa iba kuko nago nkeka ko abo bantu bose bakoresha TikTok hano mu Rwanda cyangwa se iyo miliyoni yari ibyo abo bantu ari abantu bakoresha TikTok hano mu Rwanda gusa abanyakenya bayisubiyemo abanyabuganda kuko narabirebaga so bivuze ko rero dance sigere cyangwa se na Molomita mwarabibonye Molomita era dance irimo like nyine bisigaye dusigaye ni bwo bwa mbere ni bwo bwa mbere twatubonye Nelinga wabyina yo cyane of course so nukuvuga rero abanyarwanda nyine turimo turashaka ibintu biduhypinga afana ibintu nyine bidusubiza nyine ngo duhore turyamye so that's it yumvise turi kumwe na TT Brown aze guhe umva mwize ku kintu cyitwa the dance the new way of doing things cerebra ya Bruce Melody reka kugwe neza ukanya turaje dukomeze tuganira na TT Brown ndetse na mugenzi we General Bender yes sir hey we Ah iwe mama yake na mama umva iyi nzu ko mbona yuzuye mibirombera Ramona Nico General Bender welcome to Kiss FM Murakoze cyane Amakuru makuru Turashima Ikintu kitwa igitanda ngo wasanzemo kore ngo agiye kuvamo ngo birange abantu barara amajoni ko bigenda urono ufite uruvugiro ufite icyo uzajya uvireguza watinda kubyuka utanabyuka zababwiye ati sha umva nijoro kabisa wanacurangiye abantu banga kunde kura burundu wabaye mu DJ General ubu niho ndi kugana as soon as possible ndaba nbirimo neza cyane so byaje gute se wiyongoje gute kuba umu DJ wari umubyinnyi ni ibintu nakundaga kuva kera cyane bitaracamo narabona connection y'abantu narabona narahura na Rusine cyane narabona Titi nari mu disque bana ku muhanda utanga filime nanga filime ariko nkajya ncuranga no mu makwe no mu makaritsiye mu busanzwe mu myiye abantu bazi General Bender mu busanzwe mutwandikire kuri Kiss FM app mutubwire ese filime mama musabaga yarazibonaga cyangwa yababeshaga iyo yashyizeho mu gasanga sio General Bender hanyuma ku muntu utaramubona yambaye fresh kabisa ikirombe mbwira iyo ugiye kubyuka ngo wambare uraru bipanze cyangwa ufite plan y'icyumweru ndara mbipanze ariko ufana gasoje umuntu ukuntu wambaye orange ahubwo ababyinnyi bagomba kutubwira ibintu by'amabara uyu akunda ibara ry'ubururu right akunda ubururu cyane uyu nawe akunda umutuku ku buryo ni wabaho batuye ibintu byose uyu ni gatuku uyu ni karuru kuki mugira ako kantu ni ikibazo cy'ababyinnyi bose cyangwa gukunda ibara kugeza aho wumva ibintu byose byawe byasa iryo bara ngewe ku ruhare rwanjye Titi warasobanura ku rwe ngewe rwa ngo ubururu ubururu ndabukunda cyane niyo mpamvu intebe igitanda marido
ibintu byose bigize inzu biba bisubururu none ikintu cyewe twa dushaka to dushaka kano ari foto nyine ku buryo niyo wakorera ka video mu rugo na gapika ko bazavuga bati aha ni kwa benda ndahazi nyine nakantu ku bururu kiganzemo kugira ngo bise neza hanyuma wowe njyewe si ubururu busa neza muri rusi ndi na kise FM n'ubururu n'umweru n'umutuku nako I mean so nokuvuga njyewe nkunda umutuku cyane kuko sobonye ukuntu wanjye asasi bumu n'umutuku byumve anose n'umutuku yisa neza byada muri kuri aruje uyu cyane wano yagwa buri sosi inyama none n'umva nakunda betaraf so hanyuma rero mutubwire gatoya ku rugendo rwanyu rwo kubona na bwa mbere I'm sure ko buri wese yagiye atangira career yiwe ku giti cye sometimes Titi Brown wakunda no kuvuga ati jewe umuha umubyinnyi wa mbere nemera ni jewe ni Titi Brown ibyo byose General Bender na bavuga ati jewe umuntu wa mbere nkoma ni General Bender so how did you guys meet ese mwatangiye gukorana gute rero ake Bender jewe bundi jewe ntago kera twakoranaga rekareko Bender urumva nkuko bivuze we yabaga mu busanza nyine yabaga yarafite aka groupe ke bajyaga bakora ibintu bw'u video mwivumbi ya Bender nyine wenda ari abantu batabizi ariko Bender ari mu bantu bagize miliyoni kuri YouTube na mbere y'abahanzi ari bizirimbo yajyaga akora bya Diamond bya kera za ziripenda za boro za Diamond za kera zabaga ziri hit bakabikorera ama video ariko na copyright bari bamwishe bagiye kuzamwica nukuwa ngo njewe nicyo gihe namenye Bender ariko urumva kuko we ntiyabaga mu isi yacu kuko we yabaga ari umuntu uraho hirya yibyinira nyine ari baba peti bakunda kubyina nyine tu kuko urumva andi sunzi kera sunzi kera byatari ibintu bimaze igihe kinini so urumva rero mu kugenda hariya Bender nibwo yagaragaye njye ntari imari so yakoranye n'ura mu peti bita Jojo barakorana nyine Bender asa nkaho azakuza ibicyuho cyanjye so najyaga mbibona mugihe nari ndi hariya nyine nkabona nyine ni umuntu uri gukora ibintu bya fresh ese ari Madrid wabaga uri kubikurikirana byose ibintu byose tuba tubireba gira tunarusha n'amakuru abantu bo hanze kuko twe harabizera yuko ikintu cya mbere ari amakuru bo nyine iryo jambo nibo icyo gisobanuro nibo bakize so ni ukuvuga rero narabibonaga bakora nkavuga wow ni byiza kabisa nanasohotse nsanga ibintu byinshi barabihinduye nsanga nyine danse aho nari ngejeje bo barayikomeje bashyira ku rundi rwego ka gaciro naharaniraga nabo baragakomeje noneho barakazamura sibyo umubyinnyi abasha kuza nyine mu ruhando umubyinnyi abasha kuba yatumirwa kuri Kiss FM by the way urumva kuko ngo mbere baravugaga muri industry bakavuga umuhanzi umunyamakuru umukinnyi w'umupira n'abandi ariko umubyinnyi byajya ku mubyinnyi ra akaba ari munsi y'akarongo k'umutuku sibyo ariko byatangiye wabonye ko no mu award urumva byatangiye iyo kategori kuko mani dusigaye dutwika bro dusigaye dutwika ika bro birarenze nyine to bivuze ko rero icyo kintu kuba nabo baragikomeje kandi kikabasha kugira agaciro by the way naranabashimiye urumva so urumva mu gusohoka nabonye Bender n'umuntu uri committed sibyo n'umuntu ugira discipline n'umuntu nyine wubaha akazi urumva n'umuntu nyine urumva nawe nkuko yabibabwiraga buri muntu ufite ahantu yavuye avuga ati nge sinshaka gusubira hari ahantu uwo muntu arakora ku buryo nyine nta kintu gishobora kumusubiza inyuma so rero Bender twatangiye gukorana ari uko nsohotse mvuye muri biriya bibazo nyine tumbere nawe twakoranaga cyane hanyuma General Bender wowe rero uratangiye uri hariya watubwiye uri muri groupe uri gukubita amakava y'indirimbo so wazamutse gute wabonye mbese izuba muri dance industry gute wavuye mu giporoso aha boro gute wisanga kuri TikTok ukuntu byatangiye ubundi kugira ngo mbyisangemo neza hari muri COVID muri lockdown nibona funguye akantu ka TikTok muri telefone yanjye ntangira kwisirengera bya bindi byacu nyine by'abasore nipostingira ubukomedi mbona bigenda bizamuka ariko naho naboneye agahenge naho titi yagende sinabeshya mva nahise negura umutwe ngo atazagaruka asanga ibintu twarabishyize ku rundi rwego narwanye intambara ari ikomeye kugira ngo mbyinjiremo abantu bambone kuko
Bona juju na hantu bari barashyize itafari na rengwa. Na wundi. Kegura umutwe bagatsikamira. Sumba sikuru babigenzaga. Mbonye yaragiye. Ndavuga ni kisubuki kije giye cyanjye. Ya mu cyumba ndavuga mana mbabari rumbane muri iki cyumba nitaye. Cyari cyumba na saro. Mbarunkire mu kindi cyumba. Big time. Ntangira nyine nkajya nkubitutu dance mura na Jojo. Akimara kugenda urumva nahise mba inshuti cyane na Jojo bigenda bintu kagiye Jojo agenda nyari ukuntu nyine ibintu bimeze umuvuno password anyereke gukubita macit code anyigisha no gucisha macye bera nango nacishaga macye ngewe umuntu hejuru cyangwa ibintu urumva ngiye nari n'umwata kasare moto urumva inyenda myiza n'inkwe to karibu wakoreye ifungo ryawe ntabwo washaka apeti bazakomeye ahantu ndere nabonye ko ibintu byo kubyinana nabishaka cyane tuzajyanye muri shooting ndabyibuka ahantu kuri Nyamirambo kuri kuri mu ishyamba kuri mu bishokoro bari budembumbe bitanu man nani tiki aravuga ibintu njemo none n'abase yungumye nkiyatakira ibi biboro kumbona nta kazi ibintu kumbona nyitsi akazi 102.3 Kiss FM Breakfast with the Stars. Are you ready? Yes, we are ready. Nuko rero oye bana umaze gukubita rya sengesho uravuga ati mana nkura muri iki cyumba. Yego. Umva navuze mana mbo barumbane muri iki cyumba unsore hano kire mu kindi. Suko mbivuze simbisabye imana. Najya mana numva turimbo tw'Imana gake gakeya mura na Jojo ariko nyine ukumva habayo challenge y'ibiceri batanga ngavuga si wagumya yitakira mu myenda mu nkweto ubona iki sara inkweto gusa cyangwa imyenda gusa narumwataka urumva iyo urumwataka n'amashakoshi yajyamo n'amashuka n'amari cy'umashi cy'umukira ashaka kwitumujyana aho hano yero mutera injuga mpaka guze nyine ariko ipantaro yagiye ama uyu nguye yerusine muzi ananutsangana ngo na bik ari karo ari karo na bik yumva nga bik kirikanya na itandika acirikanya kubi bra icumi pana rwa gicuma ariko akavuga ngo ni 8 bitandatu cyane urumva nanjye narenzaga ha yanjye kibiri kugira ngo byura byajyaga kurangira ngo umunsi nkore nka 10 na bingahe jojo yakirwa kujyana nano kurya ugakorera gitano avuga nishaka akazi urya nugufera nta kintu kirimo ahubwo kunyima Jojo aje kunsobanura ngo uti nago wahita uzanguhembwa amafaranga nk'abandi bantu ukinjira mu bintu yego nibwo rero nazi simvuga kanikorere ndakora nkajya nkora postinga nkora postinga mbona abantu bagenda babikunda ukagenda ukore n'indirimbo z'abahanzi ukagenda ukabona ukabona baragupostinze za melodi z'abandi mbona Imana ikugenda ibikora gahoro gahoro igukora muri cya cyumba igenda imvana mu ryamura ahantu miras Imana iteye ubwoba nahoze mbona yagenda uvuze melody mu kanya nibuka ka video na wajundo wa postinze yangu followinze ako be buriya wirukanga wagarukiye arani hanze y'igipangu mbamo na urumva ni ibintu byandenze bita tsoka direct ako biranarenze by the way none se nago inzego z'umutekano zagufashe nago zari kumufata kirekeho za kuba ari mwijoro ahubwo ari wewe umuntu arasaze bigenze gute nago ari kumufata ibyo byo kwa muganga kase ka site hanyuma rero I like the fact that mugenda mugakorana and then mukabona the industry iri kugenda gukura mukana inavuze n'ukuntu industry yo kubyina yanajemo n'abakobwa ni ikintu tutabonaga kera byagenze gute nuko kwitinyuka cyangwa hagiye habo guhabwa amahirwe mu bice bigiye bitandukanye of course no harimo no gusobanukirwa kw'ababyeyi n'ubu nyine ntago biraza neza ariko nibura uriya iyo ikintu kinku kubivuze abakobwa bari kugenda bakizamo nuko n'ababyeyi baba batangiye kubona ko hari inyungu bigiriramo kuko nka kera byabaga bigoranye wasangaga kera dukoresha abakobwa nyine abantu benshi bagikunda ngo kwita ngo n'abamansuzi babyina mu kabari ugasanga rero nibo bonyine baza mu mavideo kandi sometimes ugasanga bamwe ni n'abasinzi abandi ntibasa abandi bafite ubudasa kabona umuntu mu maso n'inzobe hano ku biganza n'igikara ku buryo muri video bavuga bati wakoresha ababyinnyi benshi ariko wari ubakatakata wakizemo akaboko ka Claudine n'isura ya Godanze ntabwo wakararinze neza urumva so right now nyine ubu turi gukorana n'abakobwa nyine bo mu rugo baturuka mu rugo bafite ababyeyi kandi banafasha n'imiryango kuko
dance irimo iragendeza ama amafaranga gake gake nganize yuko nibindi bizahagera nyine no se niki wabwira umubyeyi cyangwa se numukobwa wenda washaka kubizamo ariko gifite impungenge uvuga ati na numvishe ngo bajya ngo mu bari saa 5 ngo niho bajya kubenda bari buze kujya burira nabahanzi baza gushutinga ariko ari giye mu shutinga nijoro ibintu byose abishari myenda bigomba gukenera kuba wambaye runaka ishobora kugira kugaragaza wabwira icyo umubyeyi cyangwa se n'uwo mwana washaka kubizamo umukobwa rusine kandi nkubwire umukobwa cyangwa se umuntu wari wese uzangirika sibyo nago yakangirika kuko yabyinnye kuko nubundi ushobora kujya ushobora kwiyandarika nubundi utakoze ibyo bintu abantu bose biyandarika ntagara uko babyina no kuvuga ngo byose bijyana na discipline kugira ngo ngiye wowe uri inshuti yanjye n'ubuzima busanzwe nose ngiye ko ntanywa inzoga ko ntanywa urumogi ko ntanywa itabi ntabwo mbyina simfite umuryango ntunze kandi true dancing sibyo no kuvuga rero ikintu nabwira umubyeyi nuko yaha umwana w'amahirwe ahubwo wagakomeza akamubera umubyeyi nyine agakomeza kumuhana no kumugira inama nyine tu ariko amureke kubera ko yuko mu Rwanda n'umubyeyi wacu umukuru w'igihugu ariwe president nyakuba president wa Repubulika Paul Kagame ahora agira inama urubyiruko rwo kwishakamo ibisubizo sibyo nk'ubu ngubu ngewe kubyina ntago nabyize mu ishuri ni impano ni passion sibyo ibyo nize ubu ntago ari byo ndi gukora kandi kuko birananunze nishatsemo igisubizo no kuvuga rero nimba uri umubyeyi ukabona umwana afite impano sino kubyina gusa haba kuririmba haba impano iyo ari yo yose namuha amahirwe namubwira ati tinyuka urashoboye hanyuma General Benda titi avuze ku kintu cy'umuryango n'umuhungu wawe ukuntu uba wamwambitse imyenda mugasa ukamupostinga nirani anafite na page ye kabisa you know nabonye naga caption avuze ngo I love my father call him General Benda ariko se warabyandikiye General Benda you know so ngiru uyu munsi umudansa yinjiriza hehe umuntu ushaka kumenya utari ko ababyinnyi binjiza gute ni hehe na hehe umudansa yinjiza muri performance runaka zigizabaye mu kirori runaka cyangwa mugiye muhanza gukeneye cyangwa ugasanga hari nibindi bintu tujya twita sinzi ukuntu ndi bubyite ugasanga wenda urugero niba umuhanda ashaka ko bamukorera challenge ego araba yabasha kugira icyo ahereza umubyinnyi akamukorera challenge rero ni muri ubwo buryo twinjiza cyangwa ugasanga nyine bitewe n'ubu ngubu kubera ko kera na akazi baduhaga ko kwamamaza ariko from now catches infinite ibintu byose bigiye bitandukanye nk'ubu na Jojo yamamariza Fanta nyine bagenda batwinjiriramo abantu bakama kampani runaka amakampani akabagirira icyizere kera byari bigoye babonaga umubyinnyi wese sinzi ukuntu badufataga mu bigani batiti hariyamo X y'umutuku byagera ku mubyinnyi bagahanagura yewe rero ikintu twarwaniye nshimira n'Imana nuko dusigaye tuzamuka bakatubona Alright, tuzamuka bakatubona basi sorry ya basi Kizito and then we'll be back mukanya nawe niba ufite ikibazo cyangwa se igitekerezo ushaka gutanga Kiss FM app irafunguye turahita tubona ubutumwa bwawe 102.3 Kiss FM Breakfast with the Stars Are you ready? Uracyari kumva ijana kabiri n'ibice bitatu n'ijana kabiri n'ibice bitanu hari abantu benshi bagiye batanga ubutumwa ati andi titi hano Gikondo turamukunda cyane ni Gustave ati ndikubumvira muhanga umujama ndamwemera cyane yankorera umuti kabisa ati Pasi Pax ati ndikubumvira ibujumbura abo basore ndabakunda cyane hari n'ababajije bati yewe rwose ndashaka ko muzanyigisha hali ni azeti Musuri ze titi na benda ndabemera cyane ni bakomeze baduhe show Jean-Claude na Jean d'Amour impanga natwe dukunda kubyina utu challenge twabo guturuka Rulindo timbwirira titi na benda ngo turabakunda koko mubatubarize niba batwigisha kubyina ariko si ubundi koko ikintu cy'amashuri kuko mwebwe murahura umwe akava mu Busanza undi akava Gikondo mugahurira ahantu mukabinoza bikarangira musane mukamuderivaringira ariko nk'umuntu ukunda kubyina ushaka kubigira umwuga mu kwa munane ngiye gufungura urushuri runini kabisa mu kwa munane this is an official
launch ubivugiye n'ubwa mbere ubivuze eh n'ubwa mbere ibinyamakuru byose ubiri kubyumva mu kanya leta bibyandika biteye bite wow what's the plan kwa munani ndashaka gufungura ishuri niyo gihe nihaye ubundi nakabaye ngiye kubikora ariko kubera ko nzaba ndi busy nzaba ndi busy ndi gushyigikira papa wanjye papa w'abajene papa w'urubyiruko nzaba ndi rero urumva uku kwezi kose narakumuhariye naguhariye umubyeyi wacu kugira ngo tunakoresha platform zacu kuko usanga kenshi urubyiruko ntago nyine bumva ko gutora ari ibyabo sibyo ubusanga bo bishimiye gupostinga ati turamushyigikiye ariko byagira igihe cyanyacyo yatariki 15 z'ukwa karindwi ntagire n'umwe uvuga ngo twajya gushyira igikumwe ku gipfunsi sibyo se ugasanga bose bigumiye wabati ni iby'abantu bakuru urumva rero ngiye twebwe nk'urubyiruko twishyize hamwe turavuga ati nimba dukoresha platform twirirwa dupostinga ibintu bisanzwe ni ye support twaha umubyeyi wacu rero ngiyewe ku kwezi rero narakumuhaye so nuko ngo amatora narangira nzahita niwo mushinga nzahita nkomeza nzahita nangira ibintu bya sare hari abo turi kuvugana ngo ndebe ko nayishyira ahantu hazajya horohera buri muntu wese kuhagera kuko gusa abantu benshi barabidusaba so urumva rero ndashaka gufungura ishuri mfatanya na mugenzi wanjye Benda ubundi ishuri mwamaze guhitamo izina muzariha wapi ntabwo turahitamo izina ariko nyine byose habuze inzu ubundi habuze inzu ibindi biza nyuma inzu nawe mbona wagiye no gusura minisita w'urubyiruko n'iterambere ry'ubuhanzi icyo kiganiro mwarakigiranye yego twarakigiranye hari support bemeye kubaha yego nice yego hari amasara abahari yambwiye nyine ko hari ibyo ngomba gukora kugira nanjye iyo sare nyibone so byose rero nzabikora nyuma y'icyo gihe mukanya twari turi kugaruka ku kintu cy'ukuntu zino mbuga nkoranyambaga zitaratangira kwishyura aba content creator ntihabwo nari nzi ko TikTok itabishyura abari twishyura nakabaye mfite imodoka aho hanze motari wawe buriya ari gusenga ngo ntuzayibone ni nawe unzanye kuba abantu benshi rwo babimbaza ngo watubwiye niba ari message nyinshi nakira no kuvuga ngo wambaba ariko tubwiye ku TikTok ihemba nkuko nujuje ibi yumvise agize ibihumbi 10 abayumva ko yamuhemba kandi ntago ihemba abantu bankurikira bari kudukurikira kuri Kiss FM bumve ko rwose TikTok idahemba kabisa ntago ihemba muri Afrika yego ariko njye nyarumva ngo muri Nigeria sinzi ukuntu bo babikora bikaba bahemba ariko n'ubu ngubu ufite sinzi ku international account wahembwa none se ariya mbira bintu njya mbona bya TikTok live hari abantu baba bari kuri live kuri TikTok kuriya rero niko uburyo washakamo amafaranga ukora live wamara gukora live bakagenda baguhereza lion ibintu by'amagift none ibyo by'amagift ni ama icons amayikunizi nyine niyavamo amafaranga nk'ubungubu ngiye mfiteho 250,000 by'amanyarwanda ibyo biva muri live noneho kugira ngo uyabikunze biba bisaba ko ari igihumbi kugira ngo uzakigeze mu mana yanjye ni umwuka igihumbi akuka kuko uba umeze ngo keep talking ladies and gentlemen keep bisaba kuba A1 wariye kabisa okay so turi kugenda tugera ku musozo ntabwo ushobora kuba twagera ku musozo udahaye international bestie Niko akajambo kamugenera best uyu munsi nawe akagahereza best wanjye ndamukunda cyane arabizi nyine so nyine ni umuntu tumarana igihe kinini ni umuntu nyine umfasha mu buzima bwa buri munsi haba mu gice cy'ibyishimo mu gice cy'ibitekerezo abantu in everything gusa andi njyewe ntabwo aka kantu nagenda nakavuze uzi ko njye numvaga ngo breakfast with a star numvaga ndi busange navuye mu rugo n'ibiryo n'umureti n'ibiki navuye mu rugo ntabwo rirarenga kuko ni ikiganiro twaza gusangira ntabwo rero kariya kantu kanyu kazatuma twikanga akahe umukobwa dukunda nazajya ambwira ngo afite besto we ahite wumva ari titi ubwo si titi ariko abantu rero abantu sinzi ikibazo bafite n'uyu muntu aje kuvuga ngo batubona dufatanye ngo ngo murafatanye ngo mugatoresha ngo ndavuga ahubwo wowe besto wawe murafatana mujya muhobera ni ukuvuga like twebwe ikintu biriya bintu mpamvu twe twashatse urumva ni twebwe kubera ko twe turi aba celebrity kubera ko byagiye hanze abantu nyine mpamvu ariko officially it's a relationship no no she's my best friend
Yeah. Okay. She's my best friend. Hey. I'm a grand chance. Ndi murongo wa chance gwe na. Ubu ngubu nuza best wawe yemerewe kuba umuti puri tayari yagerageza amahirwe. Kandi afite shiri. Ntabwo yabibi ntabwo mwabibonye. Afite girlfriend nanyi afite boyfriend. Hey. I'm going to go to the next one. From now, she's my girlfriend. Waramukushishe. Waramu.